Nukuri mbona turabashuhuje aho muherereye hose mu ntara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru, Iburengerazuba n'Iburasirazuba mu mujyi wa Kigali. Turasuhuza Abanyarwanda bose bumva Ikinyarwanda mu bihugu duturanye, za Kongo, Abanyamurenge, Abagogwe, bo muri za Masisi na Rucuro. Turasuhuza cyane Abanyarwanda bari Uganda, turasuhuza Abanyarwanda bari muri SADC, Malawi, Mozambique, Lesotho, Zambia, South Africa, turasuhuza bari muri South Sudan, turasuhuza abasirikare bo mu butumwa bw'amahoro muri Centrafrica, ndetse dukomeza kwihanganisha abantu muri iki gihe cy'icyunamo, inzira karengane zose zaba zaraguyemo muri Jenoside yakorewe Abatutsi n'abandi baba barabiguyemo bose, durakomeza kubihanganisha. Ikindi turifuriza umunsi icumwe ukwezi kose kwiza ku basilamu bayinjiye muri mwezi Ramazani. Uyu munsi rero turi kumwe n'umushyitsi, ni umutumirwa ariko agiye kuba umusangwa, kuko si ubwa mbere kuri hano ikiganiro, ariko ibyo tugiye kuganira byo ni ibya mbere, ntaho bihuriye n'ibyo twagiyaga tuganira. Uwo mutumirwa yatangira bibwira akanasuhuza abantu bamukurikiye. Reka mazuze mbifuriza amahoro y'Imana n'imigisha, cyane cyane abayisilamu binjiye mu gisibo. Navuga nti amahoro y'Imana ahorane namwe. Urakoze rero, si ubwa mbere unyakiriye kukuri mbona Karasira. Nawe mpereho nkwifuriza kugira amahoro no kwihangana muri bino bihe byo kwibuka, cyane ko Jenoside nawe yakugizeho ingaruka. Urakoze cyane. Ndavuga Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ni Edward Mbaraga rero, nk'uko bisanzwe abiteguye kugira ngo bumve ibyo tugiye kuganira, ndategereza ibibazo mbaza. Muri iyi minsi waramamaye cyane mu itangazamakuru, aho nakumvise kuri BBC, ku Ijwi rya Amerika, kuri RFI, ukaba uri umwe mu Banyarwanda wiyongera mu bandi Banyarwanda batangije umutwe icyo bita ishyaka rya politiki. Amashyaka asanzwe ari menshi, ariko turagira ngo utubwize ukuri, ishyaka ryawe ritandukaniye he n'andi mashyaka, imigabo n'imigambi bimeze gute? Urakoze cyane kuba ugiye gutuma nsangiza Abanyarwanda bari ku isi yose, ku migabane yose, ndetse by'umwihariko Abanyafurika n'Abanyarwanda bari muri Afurika muri rusange. Uragira uti umutwe wa politiki nashinze utandukaniye hehe n'indi mitwe ya politiki? Umutwe wa politiki nashinze mu magambo ahinnye witwa ADPP, ubwo ni mu rurimi rw'Icyongereza. Mwatubwira amagambo arambuye. Noneho mu magambo arambuye ni African Democratic Progressive Party. Bivuga kuri A ni African, D ni Democratic, P ni Progressive, P ni Party, yindi isoza. Noneho mu Kinyarwanda ni ishyaka riharanira demokarasi n'ubwisanzure n'imibereho myiza y'abaturage batuye muri Afurika. Uyu mutwe wa politike wibajije utese uza gutandukanira hehe n'iyindi mitwe ya politike? Mu by'ukuri abantu wenda dusa nk'aho twasubira inyuma kugira ngo bumve neza, umuntu uwo ari we wese ushoboye gushinga umutwe wa politike, nubwo waba atari umutwe ADPP uharanira demokarasi n'ubwisanzure n'imibereho myiza y'Abanyafurika, nk'imitwe iri loko local parties, imitwe mito mito iba mu gihugu. Ni ukuvuga ngo buri gihugu kigira umutwe, hari umutwe uri ku butegetsi, buri gihugu hari imitwe ya politiki biba bihanganye, cyane cyane mu ruhando rwo gukora politiki. Abanyarwanda rero abenshi, cyane ko nk'ubu turi mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, iyo bumvise umutwe wa politiki ako kanya bihita biyumvira imuderi Parmehutu, bakiyumvira Parmehutu, bakiyumvira Emerenite, bakiyumvira CD, kubera ko iriya mitwe ya politiki niyo bagize trauma, bagize trauma yaje ari nk'agashoza ntambara muri biriya bihe iyo mitwe ya politiki yari irimo. Iyo ni imwe mu mitwe ya politiki Abanyarwanda basigaye bagira ubwoba, bavuga batese umuntu ushinze umutwe wa politiki
aho ntagiye kuzana umutwe wa politique umeze nk'iri yatwabonye bica ubuhoza kwica urumva ubuhoza atari ubuhoza abanyarwanda ubuhoza gutwika kugira ngo bagutware ibyo ngibyo ibyo ni ibikorwa by'urugomo by'ubwicanyi bimwe na bimwe by'amabandi bigaragara muri iriya mitwe ya politique y'ubushize bakongera n'ubu nk'ubu hari mugenzi wanjye witwa Dr. Kayumba uherutse gushinga umutwe wa politique sibyo ndetse na mbere yuko Kayumba hari za Green Party hari za PS mbera kuri hari za FDI hari za Darufa iyo ni imitwe ya politique iri mu gihugu kandi nabwo abayishinga baba batakoze nabi kugira ngo bagaragaze ibitekerezo byabo iyo ni imitwe ya politique mvuga umutwe wa politique ugomba urugero ni nk'umutwe wa politique uri ku butegetsi iyo umutwe wa politique uri ku butegetsi iteka ryose wunguka amaboko kunguka amaboko ni ukuvuga ngo tubonye undi munyapolitike undi muntu ugiye gushinga undi mutwe wa politike ugiye kuduha ibitekerezo dushyira ku meza amwe tukajya inama cyane cyane muri iyi mitwe ya politike iba muri buri gihugu wenda nshingiye ku Rwanda mu Rwanda ho baba muri forum y'imitwe ya politike muri forum y'imitwe ya politike iyemewe ni imitwe 11 sibyo nagira ngo mbabwire ngo abantu bari mu gushinga imitwe ya politique ntago bari mu gushinga imitwe y'amabandi ntago bari mu gushinga imitwe y'abantu bitwaje intwaro ntago bari mu gushinga imitwe yo kuyobya abaturage ntago bari mu gushinga imitwe ya politique yo kugira ngo bahangayikishe igihugu cy'u Rwanda nk'uko bamwe babyibwira banyarwanda rero aho muri hose mbere yo gusobanura ingingo zanjye zirindwi ziri muri EDPP nagira ngo mbabwire ngo umutwe wa politique umuntu ucinga n'ufite ibitekerezo byubaka cyangwa n'umuntu ufite ikintu yanenze ashaka ko gikosorwa n'umutwe wa politique uri ku butegetsi aho mubyumve neza kandi tubyumvikaneho kimwe ntago ari ya mitwe yakoze amahano nk'uko muyizi nk'uko twayitondoye imbere ahubwo ni imitwe ya politique igambiriye kubaka Okay murakoze cyane none mwatubwira ingingo zanyu zifatizo kugira ngo abantu babimenye se n'umutwe wa politiki uherwego n'urw'igihugu se n'izihe ngamba mufite ishyashya mufite ugiye kungura andi mashyaka atagiraga dore ko nk'uko umaze kwisobanura amashyaka icyo amaze ni ukunganira ishyaka riri ku butegetsi nayo ubwayo kandi ni ukungurana ibitekerezo mu kubaka igihugu urakoze yeho biratandukanye n'uwo mutwe wa politiki igihe wanjye nk'uko nari nabisobanuye navuze ngo umutwe wa politiki wanjye witwa ADPP ADPP ni African Development D ikavuga Democratic naho P ni Progressive Party P ya nyuma ni party ni ishyaka riharanira demokarasi n'ubwisanzure n'imibereho myiza by'abanyafurika ni umutwe wa politiki rero ureba afurika yose ujyanye na panafurikanizimu uyu mutwe wa politiki ureba afurika yose nawushinze ku bw'akababaro nagize maranye igihe kirekire mu ngingo nza kubabwira iya mbere ariyo ngiye guheraho yumvikanisha cyangwa se irasaba cyangwa se tuzaharanira kugira ngo buri umwe wese abifate ukuntu abyumva guharanira kumvikanisha ijwi rimwe mu ruhando mpuzamahanga iyo ni ingingo ya mbere uribaza uti ese kumvikanisha ijwi rimwe mu ruhando mpuzamahanga ni ibintu twageraho gute ni ibintu byakorwa gute kenshi na kenshi ibihugu by'ibihangange byarangije kuva mu nzira y'iterambere bishobora iteka ryose kudutekerereza bakadutekereza bati uwo mugabane wa Afurika ugomba kubaho gutya politiki y'abanyafurika igomba kubaho gutya ibikorwa by'abanyafurika bigomba kugira gutya abo baratugenera kandi ntabwo dushaka ko batugenera iri shyaka ryanjye EDPP rihagurutse kugira ngo renegotiating cyangwa se ryumvikanishe cyangwa rihuze na biriya bihugu by'ibihangange byiyita ko byateye imbere ntabwo babyita ko kuba nateye imbere baradusize cyane kumvikanisha ijwi rimwe rero ni ukuvuga ngo ni ugushyira iparato ameza table tukavuga ngo tugiye kumvikana ntabwo abanyafurika arabo kugenerwa
ahubwo abanyafurika nabo guhitamo uvuze plateau nibuka ko hari agasaga foto njya mbona hari plateau Afrika yabaye inyama ibihindi bihugu byayikikije biri kuyirya biri mu kuyirya icyo ngicyo ukivuga iparato abanyafurika bari mu kuribwa ibindi bihugu biyikikije ni igisobanuro cy'uko na n'uyu munsi biraza kugaragara muri zirangingo ndi busobanure na n'uyu munsi biri bihugu by'ibihangange bikinyunyuza imitsi y'Abanyafurika duhereye kwijyanwa bunyago cyangwa se abanyagano cyangwa se abacakara mbisobanura kugira ngo mu nkubwe zigera kuri eshatu kugira ngo buri muntu wese atware icye yumve icye ni igisobanuro cy'uko kunyunyuza amaraso gukoroneza kutunyaga kutugirira nabi byose baracyabikora turashaka rero ko twumvikanisha ijwi rimwe muri ya ngingo ya mbere kugira ngo nihute wenda bitewe n'umwanya ikiganiro uza kumara kuko ngingo zirindwi ni nyinshi nashatse guharanira yuko abarwanashyaka banjye nanjye ubwanjye twafata iya mbere mu kumvikanisha ijwi rimwe mu ruhando mpuzamahanga ingingo ya kabiri ari nayo imbabazo cyane ingingo ya kabiri irarebana n'abakuru b'ibihugu bya Afurika kubungabunga amagara ni ukuvuga ngo ubuzima kubungabunga amagara y'ubuzima bw'abakuru b'ibihugu ba Afurika impamvu ki tuvuga ngo ni ukubungabunga hari ushobora guhita avuga tese abakuru b'ibihugu ba Afurika babaye iki arushaho guhita avuga abakuru b'ibihugu se murabungabunga amagara yabo bararya barapima ibiryo barya baragenda bafite amayisikoti ababagaragiye bashinzwe umutekano wabo ariko ntibibuka ko aba bakuru b'ibihugu ba Afurika mbere na mbere ari impirimbanyi za demokarasi mu gihugu barimo aba bakuru b'ibihugu ba Afurika icya kabiri nabahirimba n'impinduramatwara mu gihugu barimo icya gatatu bagerageje kuvana amaboko y'ababisha cyangwa se amaboko y'abanzi bavanye igihugu bavanye igihugu mu maboko y'abanzi ubwo n'abakuru b'ibihugu n'abagaba bakuru b'ingabo b'ibyo bihugu bakavuga bati noneho ubwo bari abakuru b'ibihugu babigezeho ubyumve neza reka noneho tubahimbahimbira ibintu tubashyirireho inkiko nk'umundi amasezerano yarasinywe urukiko mpuzamahanga rwashyiriyeho Afurika irahe mu Buholandi barwita mpuzamahanga ariko nta wuburaniramo usibye abanyafurika aba bakuru b'ibihugu rero bacu muri Afurika muri iriya ngingo ya kabiri ndashaka kubungabunga amagara yabo nkoresheje protection law African leaders presidential no kuvuga aba bakuru b'ibihugu aba bayobozi bakuru b'ibihugu ubwabo iteka ingingo y'urukiko rwirahe mu Buholandi irabagonga impamvu kibagonga icyambere babahamagara inshuro nyinshi ari uko batakaje iminite cyane rwose batagifite ubudahangara aba bagbo nkibaza nti ese kubera iki umukuru w'igihugu wa Afurika agomba gukurikiranwa irahe mu Buholandi kubera ko yatakaje iminite noneho hari nabo bigirizaho nkana mu ntege nke zabo bafite bakabahamagara bakoresheje manda bagifite ya iminite ariko biroroshye cyane mu gihe ufite iminite mu gihe watakaje na iminite kujyanwa irahe mu Buholandi kuburanishwa icyo naracyanze naravuze ngo ndakirambiwe ntago nshaka umukuru w'igihugu uzajya kuburanishirizwa mu Buholandi irahe kandi muri Afurika dufite inkiko zibifite ububasha dufite ubutabera dushobora guhabwa cyangwa se guha abakuru b'ibihugu ba Afurika urugero mu Rwanda nta utazi ko mu Rwanda buryo ngujya gutera uburezi arabwibanze sinjya gutanga urugero rwa Uganda cyangwa ngo utange urugero rw'i Burundi ntange urugero rwa Congo cyangwa Tanzania ntahereye hano mu Rwanda nta utabizi neza ko leta y'umwe bw'abanyarwanda yavutse nyuma y'ihagarikwa rya genocide yakorerwaga abatutsi muri 94 ndetse no kubohoza igihugu ku mpamvu yuko bari barabujijwe uburenganzira buvugwa ko nibaza mu gihugu ikirahure cyaruzuye ntaho wabona abantu bashyira
noneho ugatangira gufata aba generals b'u Rwanda ugatangira gutumira umukuru w'igihugu w'u Rwanda Paul Kagame ngo naze kwitaba mu Buhorande irahe twebwe se inkiko zacu ntago zifite competence ucamanza ba Burugeri Tombrigieri n'aba Fernando urumva bariya bose bo mu Busuwisi abandi bi Geneve urumva muri Suisse ni Geneve no muri Espagne amasezerano yagiye akorwa kugira ngo ibi bihugu byacu bya Afrika batunetralize iyo ngingo rero abashobora kubyumva bakurikiye kuri mbona ndashaka guharanira ko abakuru b'ibihugu ba Afrika batazongera kubahukwa ngo bajyanwe irahe mu Buhorande ukibaza utese uzabigeraho gute kubigeraho namaze no kwandikira nation zindi ndandikiye umuryango wabibumbye ubu ngubu bivuga yuko mu byukuri ishyaka ryawe ntabwo ari roko ni international party niba narandikiye nkavuga nti jyewe nandikiye umuryango wabibumbye kopi ndazifite nandikira umuryango wabibumbye kugira ngo basuzume izo mpamvu ntago nshaka yuko umukuru w'igihugu wo muri Afrika cyangwa se ABCD ku ngingo zirindwi ndacyazifite iyi yari ya kabiri ntago nshaka ko ibyo bizongera kubaho ni nayo mpamvu mbamenyesha wenda nk'abarwandashyaka banjye abakurikiye mbamenyeshe yuko ibirango by'ishyaka twamaze kubibona umunsi w'ejo kashi y'ishyaka yarangiye kuboneka ama papier d'entête twarangiye kuyabona ibendera ry'ishyaka uko rizajya riba risariteye rirahari nzabisobanura muri conference de presse nzatumira mu minsi iri imbere kugira ngo ikiganiro n'abanyamakuru babashe kubimenya bamenye nibabona ADPP ibirango bimeze gutya ntibizabatungure iki kirango abandi bakibaza batese ibyangombwa uzabishakira hehe mu ishyaka nibyo bakunda kubaza n'ikiganiro mperutse kumva kuri Rira Talk na Itsene Gatanazi yaratumiyemo impuguke witwa Bukanani na Robert bavuga ngo imitwe ya politiki iri mu kuvuka ntago ibaho ntago umutwe wa politiki kugira ngo ngusobanure Bukanani na Robert n'abandi nkamwe mutekereza mutyo ntago umutwe wa politiki uvukira muri RGB umutwe wa politiki uvukira muri Mubaraka umutwe wa politiki uvukira muri Karasira igihe ashatse gushinga umutwe wa politiki agategura imitekerereze ye n'ukuntu ishyaka rizakorwa nanone bavuze kuri manifesto ntago manifesto yidumbukiza ntago ari ibanza mbere yo gushinga umutwe wa politiki ibyangombwa si byo bibanza mbere y'uko umutwe wa politiki uvuka umutwe wa politiki yego uvuka nk'uruhinja ukarurera ukagenda urokuza rero abibeshye umutwe wa politiki mbere na mbere nabahuje icyo gitekerezo uwagitangiye yamara kugitangira agahuza bagenzi be bakacyumvikanaho abo bakarema icyo bita komite directeur ariyo komite nyobozi iyobora ishyaka iyo komite directeur ibonetse kuva kuri perezida kugera ku mujyanama wa nyuma ubwo ni perezida ni vice perezida ni umujyanama ni perezida ni vice perezida ni umunyamabanga ni umubitsi ni ushinzwe communication ariyo tumanaho ni umujyanama n'abandi bajyanama babafashije abo ngabo nibo bavamo komite directeur hari aho bagira perezida wa mbere perezida wa kabiri umujyanama wa mbere umujyanama wa kabiri umunyamabanga wa mbere gutyo iyo ni imitwe ya politiki bitewe n'ukuntu yubatse ibyo rero birabanza bikavuka byamara kuvukira muri Mubaraka agashyiraho iyo komite nyobozi komite nyobozi icyo gihe tugahamagara noteri yaba noteri wigenga yaba noteri wa leta akaza agateraho kashe ibyo byose biza muri minax nk'umunyamategeko mbisobanure gutyo inama zabanjirije inama ya mbere ya kabiri ya gatatu uko organization zishingwa ni nako umutwe wa politiki ushingwa icyo gihe rero nibwo utangira kujya muri jafu ukavuga uti kwa noteri barasayininze ngiye muri jafu ya karere ikaguha recommendation leta ikujyana muri RGB iyo ni imitwe hano mu Rwanda ya politiki umutwe wanjye wa politiki rero birengagize yuko nshatse nta ushakira ibyangombwa hano mu Rwanda ni impamvu zanjye bwite nshatse ni impamvu zanjye bwite nshobora gushakira umutwe wanjye wa politiki kuko ni umutwe uvugira Afurika ibyangombwa i Bugande si ngombwa ko nshaka ibyangombwa by'umutwe wanjye wa politiki hano mu Rwanda ariko ujya gutera uburezi arabwibanza niko njya mvuga umutwe wa politiki wavukiye hano mu Rwanda watekerejwe n'umunyarwanda founder president ni yewe hanyuma kandi ndashaka ko permanence
icyicaro gikuru kizaba hano mu Rwanda ndetse n'inama z'umutwe wa politike wanjye zizajya zikorerwa hano mu Rwanda izibanze uti rero jo bundi twabonye ibirango by'ishyaka mbonero kubwira ko abarwanashyaka banjye ngiye kwandikira abakuru b'ibihugu inzandiko binyuze muri za ambasade zabo kugira ngo ba joining pate yanjye muri iriya ngingo ya kabiri yo guharanira uburenganzira bw'abakuru b'ibihugu n'abanyamahanga barahari ubwo rero abantu ngiye kuri kurutinga abambere na abakuru b'ibihugu barebwa n'ingingo ya kabiri ingingo ya kabiri kuko sinshaka umukuru w'igihugu uzongera gutunarikwa guhangayikwa kugira ngo ajyanwe bibyara ingaruka nanone z'uko umukuru w'igihugu ashaka kugundira ubutegetsi mu gihugu aremo yagize ubwoba bwo kurekura ubutegetsi ngo atajyanwe rahe mu Buholandi akagonde bita bisibangana abushi babishye basanga mu sede baterina wigeze se ubona hehe umukuru w'igihugu wa Amerika cyangwa w'Uburayi ajanwe rahe mu Buholandi natwe rero tuzashyiraho urukiko rwa Afrika ruhamagara muri EDPP mu butabera muri ryangingo ya kabiri tuzashyiraho ubutabera bw'abanyafrika bahamagara bari abaperezida b'Uburayi mu bihugu by'ibihanganye bazi kwita inkiko zacu icyo ngicyo kiriho reka twihutire ku ngingo ya gatatu kereka niba hari ikibazo ufite oya birumvikana rwose mu ngingo ya gatatu nasabye ko twashyiraho ifaranga rimwe cyangwa se nzaharanira ko ndabivuga kugira ngo buri muntu wese ufite ururimi rw'ikinyarwanda utabyumva neza byumve nasabye ko cyangwa se nzaharanira gushyiraho ifaranga rimwe rya Afrika ifaranga rimwe rya Afrika kenshi na kenshi twumva ikitwa amadolari amayero amapound amalivre sterling sibyo aya ni amafaranga azana henze ugasanga twebwe nk'abanyarwanda niho njya gutera uburezi nibanza ninshaka ririya dolari ndarigura rimpenze ririya yero ndarigura nihe nindi gurisha riraba rimpenze ariko cyane cyane tureba amadolari kuko ariyo ari muri politiki y'ubucuruzi mu rwego mpuzamahanga ni gute abanyafrika batagira amafaranga ya Afurika abanyamerika nabo bakaza bayaguze cyangwa se twagera muri Amerika tuyakayakoresha nk'uko nabiyo baje hano bakoresha amadolari izo ni impamvu za mbere zo gushyiraho ifaranga rimwe ni ugusobanura neza ko iteka ryose bagomba gukora baduhenze urugero naguha Banque Mondiale Banque Mondiale ugahita umanuka ukaza kuri Banki Nyafurika itsura amajyambere ukava aho ngaho muri Banki Nyafurika itsura amajyambere ugahita uza muri Banki Nasiyonali y'igihugu reka mbere ku iwacu ariyo Benin ugasanga amafaranga ugiye kuyavunja gutya ku isoko ry'imari byagenze gutya ivunjisha byagenze gutya twakabaye dufite ifaranga rimwe rikoreshwa mu ruhando mpuzamahanga nk'abanyafurika iyo ngingo nayo ya gatatu tuzayegeraho ntabwo twebwe tuzatsindwa ku ngingo ya kane turavuga ngo gushyiraho ururimi rumwe n'umuco umwe ururimi rumwe n'umuco umwe abantu benshi baribaza batese Edward Mubaraka perezida w'ishyaka EDPP agiye gukuraho icyongereza agiye gukuraho n'igifaransa oya ntabwo ngiye gukuraho izo ndimi ahubwo tugiye gutora ururimi nk'abanyafurika ngewe naranarunomye kwanza ni ukuvuga ngo mu gihe ngiye gushyiraho komite nyobozi y'umutwe wanjye wa politike mu gihe ngiye gushyiraho abategura ari nayo itegura kongre icyo gihe nibwo nyuma yaho haboneka icyitwa manifesto izo nama izo meeting zizishaka nizo zizemeza ibyo bitekerezo byanjye nkuko nizeye abo n'ubundi nizeye tugiye gukorana abandi inyuma ko bazabishyigikira tuzashyiraho ururimi rw'igiswayire kiba ururimi rwa Afurika ndetse n'ururimi rw'iwacu ni igiswayire n'ururimi rw'iwacu ni ukuvuga ngo ninandikire ejo bundi kwikubitira ejo bundi ndandika inzandiko zinyure muri za embassy nandikira abakuru b'ibihugu uwa mbere nzandikira ni Paul Kagame perezida wa Repubulika y'u Rwanda musaba kujoininga ishyaka ryanjye urahumva neza nzamwandikira mu giswayire n'ikinyarwanda kuko ni umunyarwanda
azi ikinyarwanda azi n'igiswahili ni nayo mpamvu mvuga ngo muri Afrika twakabaye dutora ruriya rurimi rumwe n'umuco umwe uzajya kubona ubone imico y'abanyamahanga imico y'ahandi ibintu byitwa kirazi indangagaciro indangagaciro za Afrika tuzigire nk'iza abanyafrika nk'uko natwe tugira indangagaciro z'abanyarwanda icyo ngicyo tugisimbuke abazitabira inama tuzatumira icyo ngicyo bazacyumva ikintu cy'agatanu gukuraho ikitwa imipaka ibyo bizagushokerara gukuraho imipaka kwimipaka n'abakoloni banayishyizemo n'ubundi bituma n'ibihugu bigenda biryana nk'ushobora gusanga u Rwanda iyo batashyiraho imipaka ruba ari igihugu kinini cyane byari bimeze urugero mite n'uguha nkuvu n'amaguru gukuraho imipaka birafatanye no gushyiraho igisirikare kimwe imipaka gukuraho imipaka no gushyiraho igisirikare kimwe cy'Afurika nubundi twebwe ntabwo twigeze dushyiraho imipaka imipaka yashyizweho n'abakoloni u Rwanda iyo barukubwira mu rurimi rw'ikinyarwanda abatazi u Rwanda bisobanura kwanda kwanda ni ugukwira ku isi hose kugira ngo mbisobanure kwanda ushobora kumva ko ari vocabulary itashoboka kumvikana icyo gihe iyo nyunguramagambo reka tuyibyazemo ikinyarwanda gisobanutse ni ugukwira ku isi yose ni ukwaguka bivuze ngo aho umunyarwanda wese ari haba habaye u Rwanda n'isi yose ni u Rwanda rw'iyo ngiyo u Rwanda rw'iyo icyo gihe u Rwanda rugera ku isi yose niyo mpamvu batwibye bari abakoloni biranambabaza cyane kumva ko u Rwanda rwageraga Nkore u Rwanda rwageraga Kigoma aho ni muri Tanzania u Rwanda rwageraga hariya za Kongo i Murenge u Rwanda rwa niyo mpamvu na resida yari imwe ni ukuvuga ngo muri cya gihe cy'ubukoloni bw'ababirigi Kongo Belge ari nayo ni Kongo Mbirigi Kongo Belge Rwanda Urundi n'Urundi hariya bwa Rwanda ni Rwanda Urundi noneho umurwa mukuru w'u Burundi bakawita usumbura ni ukuvuga ngo ni umurwa mukuru wari wiyunguyeho kuko ariho resida yicaraga byari bivuye Nyanza mu ntara y'Amajyepfo urumva urwo Rwanda ukuntu rwanganaga imbibi zarwo bararebye baravuga bati abanyarwanda ni abahanga ntabwo tugiye gusobanura iby'umwami wa kabiri Leopold mu butumwa bw'abamisiyoneri yohereje reka twisobanurire igishyaka ryanjye muri iriya ngingo ya gatanu iravuga gushyiraho igisirikare kimwe no gukuraho imipaka aka kanya umunyarwanda mubaraka ntabwo yemerewe kujya i Bugande ndahera kuri perezida w'ishyaka EDPP ari we yewe umubaraka kuki ntemererwa kujya i Bugande cyangwa i Burundi kubera iki ntemererwa kujya i Burundi aya ni amakimbirane ari hagati y'abakuru b'ibihugu babiri ariko Rwanda twebwe aya makuru aya makimbirane kuba perezida w'u Bugande perezida w'u Rwanda perezida w'u Burundi ntabwo bumvikana ku mpamvu zabo bwite twebwe zitatureba kuba zitatureba ni impamvu ikomeye igaragaza ko jyewe ntashaka ibyo bintu by'amakimbirane bibyara intambara za hato na hato kuko Afurika ntabwo ari umugabane wakabaye witwaza imihoro witwaza ibirwanisho wirirwa mu mashyamba wirirwa n'intwari imbunda birirwa mu makimbirane umugabane wa Afurika ntazo dukora twese twakabaye tugira amahoro nk'abanyafurika kuko abanyafurika bagomba kuba abavandimwe ibyago twagize ni bimwe rero imipaka sinishaka umunyafurika azagiye ibona mu gihugu icyo ari cyo cyose aboneke i Buganda aboneke i Burundi aboneke mu Rwanda noneho cya gisirikare kimwe kugira ngo mpite ngihuza no kuvanaho imipaka no guharanira amahoro amahoro ntabwo twagira amahoro tudafite igisirikare kimwe abakuru b'ibihugu mu nyandiko nzabandikira wenda nzanayiguha wenda n'inyandiko imwe ya sampo munsi kugira ngo yereke abadukurikiye abakuru b'ibihugu n'abagabo b'abakuru b'ingabo nzandikira umukuru w'igihugu menyeshe umugaba mukuru w'ingabo ndetse na minister wa foreign affairs sorry ministry w'ububanyi n'amahanga abo nimara kumwoherereza ubwo butumwa nzandikira perezida mbahe kopi abahe kopi muri za ambasade hano mu Rwanda zirahari z'abanyafurika rwose n'ejo bundi inzandiko zizarara zigiye
zigere muri abo bakuru ariko nzahera kuri perezida wacu igisirikare kimwe cy'Afrika abantu bajye bibaza batese uzagishobora gute oya nange biranyobera uzashyira igisirikare nka Mubaraka tuzi wa perezida w'ishyaka EDPP uzashyira igisirikare cy'Afrika gute bizanyura muri bari abakuru b'ibihugu barebe ko bafite imyumvire kuko ndabizabafashe bizadufasha kuko inyungu zihari kugira ngo dushyire igisirikare kimwe cy'Afrika reka mpere ku nyungu ntabwo tuzaba tucyongeye kubona imitwe yitwaje intwaro iri mu mashyamba urugero dufite imitwe yitwaje intwaro iri muri Congo dufite imitwe y'itrainingirwa i Bugande dufite imitwe yirirwa i Burundi dufite imitwe yirirwa yigaragambye hirya no hino y'iterabwoba ibyo bikorwa by'iterabwoba ntabwo bizongera kubaho dufite igisirikare kimwe ntabwo byashoboka ni ukuvuga ngo dufite igisirikare kimwe iyitoreza i Bugande ntabwo bayemerera kandi dutahiriza umugozi umwe iyitoreza i Congo ntabwo bazayemerera kandi dutahiriza umugozi umwe iyitoreza i Burundi na hehe ntabwo bazayemerera ni imitwe y'iterabwoba birirwa mu mashyamba iki gisirikare byadutanze kuko byadutembeye kandi binaduteranya uzasanga ahubwo byo byarakoze uwo muti byarawunyweye tukabona ngo Estados Unidos d'Amérique tukabona OTAN cyangwa Europe ukabona ari abantu bamwe kabisa ni bamwe kandi bari mixed yes bakoze training course imwe none tukiraha ku gisirikare kimwe kugira ngo abakurikiye ukuri mbona ababyumve neza inyungu mu gisirikare kimwe ni ukurwanya intambara zaho tunahato zibasira ibihugu byo ku mugabane wa Afurika kandi byohejwe n'abari abantu bo hejuru ejo bundi urugero nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi leta y'ubumwe bw'abanyarwanda nkunda gutanga urugero kuri leta yanjye y'u Rwanda Nations Unies yatanze akazi ubwo hirya no hino usanga igisirikare cya RDF kijya gucunga umutekano w'ibindi bihugu South Sudan ujya kubona ukabona bagiye Central Africa bagiye South Sudan ubwo ni Central Africa na Sudan yepfo ugasanga impamvu Nations Unies yatekereje ko inkotanyi bakavuga bati reka inkotanyi zizi gukotana ntabwo nananirwa kubita inkotanyi kuko muri abasirikare ba RDF bakomoka ku nkotanyi sibyo reka tubohereze hariya muri Central Africa batemana batwika bafite ibikorwa by'urugomo reka duhamagara abanyarwanda tubohereze muri Central Africa bajye gupfirayo mission ya Nations Unies nta yindi ni ukugira ngo ingabo zacu z'u Rwanda zijye muri Central Africa ahari ibikorwa by'urugomo kugira ngo bapfireyo noneho kugira ngo byumve bagahita bafata MONUSCO y'abanyaburayi uranyumva bakayohereza muri Congo kubera ko nibagera muri Congo bafite interest yo kugira ngo bacukure amabuye y'agaciro kuva kuri Tromarine kugera hasi no kureba imyaka bamaze n'imyishi kandi ntabwo urumva none ukibaza Karasira niba ukurikira ukunda nawe gusoma ubenda no gutari inzobere mu by'igisirikare nakubaza ngo ese kubera iki badafata ingabo z'u Rwanda Nations Unies ivuge ngo ni mujye gucunga umutekano muri Congo ntibishoboka why not kugira ngo noneho natwe ubwacu twibonere amabuye y'agaciro tuze twikirire sibyo ntabwo bashaka ko iyo nabyo bacaka uracyumvise ahubwo barakohereza ahantu batwica nuko impotanyi zibyitwa ingabo za RDF zishoboye zigerageza kurwana urwo rugamba bakavuga bati reka turokoke n'ubundi tuveyo turi bazima ariko bababohereje ahantu habi munsi ni Sudan na Central Africa n'ejo bundi hari intambara yabaye mwarabikurikiye bashaka kubica none se ubwo Nations Unies iradukunda kwera tugaruke inyuma oya n'abarundi ugasanga bajyanye muri Al-Shabaab bakabajyana ahantu babica babica na peteroli na none turebe muri Libya kubera iki batatwohereza muri Libya kugira ngo byibura twicukurire twiboneza Afghanistan tujye muri Iraq tugira ke Afghanistan duko muri leta zunze z'abarabu noneho nitumara kujya muri leta zunze umwe z'abarabu twizanire peteroli nuko ari bo bohere reka twihutishe ya gatanu ndashaka ko dushyiraho igisirikare kimwe kirwanirira Afurika gitekerereza Afurika gihagurukiye kubungabunga umutekano n'amahoro bya Afurika mu gihe bitaraba rero
ntabwo twifuza intambara turifuza amahoro ibyo birwanisho byabo nibabireke natwe tubanze twisuganye dukore bomba atomike nk'abanyafrika nitumara gukora bomba atomike nk'abanyafrika kwera ko matière komyariza sivyo wacu yari nitwe dufite uranium nitwe dufite nucléaire nitwe dufite gaz méthane nitwe dufite carbonique nitwe dufite imbaho nitwe dufite amabuye y'agaciro ibi byose bikomoka no muri Afrika kuki mudahumuka mwa abanyafrika mwe ngo dushinge igisirikare kimwe gifite imbaraga cyangwa dukora ibyo bikoresho by'intambara kugira ngo natwe turwane n'abari abaturwanya bahura badushuka imitwe yacu kajanjagurika nidutekereze neza ubwo haba hajemo akantu ko kurakara mu birumvikana mumbabari kubera ko ikiza nicyo twebwe duharanira kuzagira kandi tuzakigeraho ingingo ya gatandatu niyo kubungabunga ibidukikije bya Afrika ibidukikije bya Afrika birangiritse mu kwezi kwa kane genocide ikorerwa abatutsi abatutsi barokorwaga nuko imvura yirirwigwa ugasanga zabariyeze intera hamwe zagiye kugama noneho intera hamwe zamara kugama umututsi akabaca muri humye agaca kuri iyo bariyeri akajya kubundabunda mu bindi bihugu icyo kintu mucyumve umunyarwanda utabizi wose we ariko kubera ibidukikije n'izuba ryara izuba rirawiriza kwa kane izuba ubundi byitwa gitumba ryabaga ari itumba none izuba rirahora riva riraka ndetse imyaka mu duce na tumwe tw'u Rwanda yarapfuye yarangiritse kubera kubura imvura ibidukikije rero baraza bakirirwa baza mu bya mine sibyo bakaza mu by'amazi bakajya mu by'amashyamba bakaza muri animals zacu inyamaswa bakashimuta barushimuzi bakaza muri Afrika bakajagajaga kugira ngo baduteze ibyo bintu abuvuze gushimuta nibuka ko hari n'ibintu by'amateka yacu bibitswe muri za mizi z'abandi z'ububirigi hari n'umuntu umva reka turebe n'umwami umwami Musinga ahambwe ndagira ngo wende icyo tuzakivugaho nyuma turangije aho gato ariko nako tukabasuzugongezeho sinibaza ukuntu umwami w'u Rwanda Musinga abari muri watabarije moba wa ariho yaguye noneho akaba ari muri mize y'ububirigi n'umunyarwanda ugiye kureba Musinga akatanga amayero akishyura kubera iki umwami w'u Rwanda akomeza kuba mu Bubiligi aho kugira ngo tumugarure hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda iyo ngingo tuzayivugaho reka tujye kuri iyo ngingo ya karindwi iya mbere twari tuvuze ibidukikije ukuntu babyangiza tuvuge ingingo ya karindwi kuko hari n'ibindi turi buvuge ingingo ya karindwi ni ukureba no gushyiraho ingamba zo kurwana n'imihindagurikire y'ikirere ya myanda bazaga kujugunya mu nyanja iyi mihindagurikire y'ikirere impamvu urya kubona ukabona ibiza birabaye imvura igahitana abantu ujya kubona ukabona inkangu zo hasi ziraturitse ujya kubona ukabona ibyorezo n'ubungubu turacyari muri COVID-19 ibyorezo birabaye ujya kubona ukabona abana bavutse ari ibice abana ni bagufi umugabo witwa Kabarasira Aimable yagize uruhara akiri umwana Mubaraka Edward yagize imvi akiri umwana umwana umwe yagize amaguru ye bimane undi yarebye imirari undi yaje yabyimbye inda ibyo byose biraza mu mihindagurikire y'ikirere bikomoka muri za nganda zikora intwaro za kirimbuzi bajya gutestingira mu nyanja murakoze cyane icyo ni icya kare ibi bintu kereka niba hari ikibazo ushaka kumbazaho kuko bo ikibazo nakubaza hari abandi bagiye bagerageza ibintu nk'ibyo ariko bari nk'abaperezida tuzi nka Thomas Sankara tuzi Gaddafi wowe ni igice uzanye kirenze icyabo bakurambere bacu batubanjirije cyangwa no kuzuzanya nabo urakoze cyane Gaddafi n'abandi bose Gaddafi ni wowe ejo bundi umaze gupfa nyuma wenda tuzanabasobanurira mu biganiro bizakurikiraho impfu z'abakuru b'ibihugu bya Afurika itariki yavutseho umunsi yagiriye ku buperezida ni itariki yapfiriyeho n'icyamwije uzasanga benshi barishwe n'umutima uzasanga barishwe n'impyiko uzasanga benshi barishwe na pressure ibyo bintu bibaho ejo bundi nkuru nziza arapfuye ni perezida w'Uburundi ni umutima uranyumva ejo bundi Magufuli arapfuye umutima abangaba barimo baragenda bapfa kubwa impamvu tuzababwira ubutaha rero jyewe sinje mbarusha ahubwo nje
kugira ngo nuzuze inshingano jyewe nihaye kamane nubwo nazigwamo nkamene ku mutwe abana banjye nawe ubwo yaharaje n'abanyarwanashyaka banjye bazabikurikira ariko impamvu bari ababikoze bikabagiraho ingaruka babikoze ari umwe ntago bashyizeho ubumwe bw'abakuru b'ibihugu ntago bigeze bashyiraho commitment ngo bifatanye ahubwo bashatse kubikora bo ubwabo ku giti cyabo ndetse bamwe nka Kadafi yatanze n'icyakabiri cy'umutungo kugira ngo abigereho ariko adahaye ubwo burenganzira babagenzi be nanone kandi ntago tugiye kuvuga ko tugiye kwirata ku bazungu n'ugufashanya no kubahana kumvikana ngo dushyireho amategeko akavaringa biriya bintu byose twebwe twavuze protection law ibyo nibyo nshaka noneho wenda hari utarasubirana mikoro kugira ngo ugire ikindi mbaza hari umwana wo mu Rwanda shyaka wanjye ntago na soza nta muvuze wenda nawe uragira ikindi uza kubyongera umwana wo mu Rwanda shyaka wanjye ufite ubushake bwo kubaduka n'impano yo kuvuga ati ngiye gutangira guhimbira indirimbo ADPP uwo mwana yitwa Joseph ni umwana ufite impano imeze nk'uko Kizito Mihigo yari ameze n'indirimbo aririmba injyana ijwi ibintu byose araririmba nka Kizito navuze nti ni Kizito wazutse ni umunyarwanda Kizito wazutse umwana yarambwiye ati umunsi umwe uzaba wagiye gukora ikiganiro wenda n'indirimbo yanjye uzayibahe bazayishyireho wenda ndaza kuyiguze kuyishyiraho kugira ngo nuza gusoza ikiganiro wenda n'undi munsi nawe tuzamutumire turayitangaza twumve iyo ndirimbo yaravuze ati niba Kizito yararihiwe na Paul Kagame yamara kumurihira akajya kwiga umuziki nanjye nkaba ndi umuhanga mu muziki nkaba ndi umuntu uri underground perezida Paul Kagame yamfashije nanjye nkazagera nk'aho Kizito yari ageze ko mfite impano nk'iyi ati nanjye nkubaka igihugu cy'u Rwanda uyu mwana rero uririmba indirimbo zisingiza Imana akaba ashaka no kundirimbira indirimbo izamura umutwe wa politiki w'ishyaka ryanjye wa Afrika ndashaka ko rwose tuzamuzamura tukamukorera ibitangaza n'ubutaha tuzahuye n'uyu mukino oya ni indirimbo ye muzayiduhe wenda dushaka kutayitangaza uyu munsi ariko tuzayitangaza ahubwo uzayitangaza umunsi yaje umunsi yaje tuzamuzane utumuhe ijambo ikindi ikintu cy'ayo mashyaka bari kugenda bahimba nzi yuko hari igihe washimiye igihe twajyaga igihe mwafataga ya migambi yanyu nako ya mirimo yanyu mukunda gukora ngaruka kwezi yo kujya gusura nzi ko mwagiye gusura imva ya Kizito musura n'abarwayi mwashimiye cyane umugabo bita Samputu Jean Paul bikaba biri kunugwanugwa yuko Samputu Jean Paul agiye gushinga ishyaka ese niba barabyumvise nabi wenda ari iri rya wazahagararira watubwira icyo ubiziho urakoze cyane reka mpite mvuga n'amashyaka n'imitwe ya opposition muri rusange iri hanze y'igihugu cy'u Rwanda munyemerere abankurikira babyumve neza nk'uko ngiye kubivuga ubu ADPP narangije kuyivugira reka mvuge ku bindi bibazo nawe wifuza ko nagusubiza Jean Paul Samputu ni inshuti yanjye ni n'umuhanzi twaririmbanye indirimbo yitwa Afurika narayumvise indirimbo Afurika twaririmbye muri studio hano mu Rwanda ndetse turashaka noneho kuyikora neza ku buryo izabinoza Jean Paul Samputu yigeze gutanga ikiganiro mu minsi ishize avuga ko bagiye gushinga ishyaka ni ukuvuga ngo ni ishyaka ryanjye ryo ADPP nibyo naramubwiye no baribeshye bari baribeshye ababivuze bari baranavuga bati mu nkuru nasomye ku gihe baravuze ngo yohejwe Museveni yaramushutse ashinga ishyaka ubonye nanjye Museveni yanshutse ushutswe na perezida oya ugize amahirwe washukwa na perezida reka nanjye bafite ubushobozi wenda nubwo tubisetse mu rwenya ariko se Museveni yadushutse abantu bashinga imitwe ya politiki bari hanze y'igihugu kugira ngo ubyumve neza iriya mitwe ya politiki y'igihugu bashinga nishaka kurwanya igihugu abenshi niba ari umugande ashinga ishyaka niba ari umurundi niba ari umunyakongo abagambiriye kurwanya igihugu cyangwa se guhirika ubutegetsi bw'igihugu akomokamo abenshi nanone muri Africanism muri ya pate yanjye kugira ngo mbigaruke wabyumve iri shyaka ryanjye rirashaka kuzahura abo bantu kugira ngo ribakure muri buriya bugoryi kugira ngo ribagarure mu murongo kubera ko nanone baracyabakoronije ni ukuvuga ngo ntawe ushinga uriya mutwe wa politiki urwanya ubutegetsi uri hanze
uriya mutwe wa politika adafite abazungu bamuri ntago tuzabavugirira murakoze cyane rero twashimira abari badukurikiye mwari kumwe na Karasira Aimable dufatanyije na Edward Mubaraka gutanga telefone ndagira ngo uvuge ijambo ibyo tutavuganyeho dusoza reka rero dusoze barwanashyaka banjye mbasezerero mbifuriza amahoro y'Imana mbifuriza kuba abanyafurika mbifuriza kugira urukundo rw'abanyafurika mbifurije kwanga amacakubiri yatuma abageze mu nzira y'iterambere cyangwa se bariya batujya inyuma kugira ngo baturwanishe imitwe babona urwaho rwo kugira ngo batunyuremo nimba uri umunyapolitike uri mu gihugu runaka w'umunyarwanda cyangwa se w'umurundi cyangwa w'umugande cyane cyane ariko abanyarwanda nabasaba kugira ngo mushyire umupira hasi dutere ducengane dufate igitego tugitere mu majamu hari ya hepfo natwe dutere mu majamu akurikiye naguha nimero yanjye rero wowe ushaka kugira ikibazo wambaza cyangwa ushaka kumpa inyunganizi mu minsi iri imbere ndashaka gushyiraho permanence hano mu gihugu cy'u Rwanda ni ibiro by'ishyaka rya EDPP ushaka kugira ikintu yakora icyo ari cyo cyose yakwandika akamenyetso ko guteranya 2 5 0 7 8 8 3 5 0 6 murakoze cyane.